Umunsi umwe, Isandi yabwiye Ntashya iti: "Nkurusha kuririmba neza." "Nanjye nkurusha kwihuta." Akanyamasyo kabyumvise kati: "Murebe icyo mwembi muhuriyeho abe ari cyo murushanwaho." "Turabyemeye." Intashya n'Isandi ziyemeza kurushanwa. Zombi zubaka inzu nziza. Ibikoresho zakoresheje zubaka byari bitandukanye. Intashya yakoresheje ibyondo. Isandi yigiye inama yo kubakisha ibyatsi kugira ngo inzu yayo idasa n'iy'intashya. Isandi ishakisha ibyatsi byiza, yubaka icyari cyiza kandi kinini. Akanyamasyo kari gafite amatsiko yo kuzajya kureba inzu y'Isandi n'iy'intashya. Nuko gategereza igihe izi nyoni zizaza kukareba ngo kajye gutanga amanota. "Uyu mwanya igikorwa murakirangije?" "Yeee, turimo abakozi. Ngwino ujye kureba." "Twaguhamagaye ngo utubwire uwarushije undi." "Iki cyari ni akataraboneka pe! Ntiwumva ko nakurushije? Itonde ntiturareba inzu yanjye." Akanyamasyo kabona inzu y'intashya karongera kati: "Iyi nzu ni agahebuzo. Ko uzishimye uwarushije undi ninde se?" "Mwembi muri aba mbere. Keretse nimba hari ushaka kuba uwa kabiri." "Twishime twese turi aba mbere. Nta kabuza twembi twakoresheje ubwenge budasanzwe." Nuko intashya ihita iguruka ijya gushaka icyo kurya, ibona ahantu hamenetse umuceri. Isandi nayo ntiyagumye mu cyari cyayo. Yahise iguruka ijya gushaka icyo kurya, ibona ahantu hamenetse amasaka. Izi nyoni zombi zimaze gutora, ziragaruka zerekeza ku nzu zazo. Zari zishimye kuko zari zifite aho zitaha heza kandi zabonye ibyo zitora. Guhera ubwo, Isandi n'Intashya ziba inshuti. Zisobanukirwa ko nta kimwe irusha indi, ahubwo zigomba kuzuzanya. Zifata umwanzuro wo kwibanira mu mahoro.